ubuzima bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo. Ubuzima bw'abantu baturiye parike y'Ibirunga, abafite aho bahuriye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima by'umwihariko ingagi zo mu Birunga, byose ni mu kiganiro Inkera y'Ingagi, Gorilla Catch Night. Inkera y'Ingagi ni buri wa kane isamo ya za nimugoroba kugera isambiri. Inkera y'Ingagi, wow, ibyiza bitatse u Rwanda. Umugoroba mwiza mwese, mukomeje gutega amatwi Energy Radio. Turi ku wa kane, tumaze kugera ku isaha y'isamo ya zirenzeho iminota itandatu. Ni amasaha y'ikiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, nk'uko maze kubimenyera, ndetse ukaba wumva bamaze kumva n'uburyo indangakiganiro yagiye ihita ibigaragaza. Twinjire muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro mukunda muri benshi. Uri kutwumvira kuri 88.8 FM. Uri kutwumvira kuri 90.3, nawe urimo kutwumvira ku 107.3. Reka nkomeze kugushimira, nguhe ikaze mu kiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Nkuko mumaze kugenda mubimenyera, buri munsi kwa kane isaha y'isaha moya kugeza isaha mbiri tugira ikiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'inyabuzima. Ikiganiro tugarukaho tuganira kuri byinshi kubijyanye no kubungabunga ibinyabuzima, kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, haba mu mazi, haba mu mashyamba, haba ibyo twita ku butaka, haba mu kirere ndetse n'ahandi. Yewe natwe ubwacu yankunda kukubwira nti urusobe rw'ibinyabuzima rwabaho tutariho, ariko twebwe ntago twabaho rutariho. Niyo mpamvu dufata umwanya ugana n'isaha twumva cyangwa se dusobanukirwa byinshi ibibazo, ibitekerezo. Rwose uhawe ikaze, nanaboneraho gushimira abamaze kutwereka ko bari kumwe natwe. Barimo Mahoro Bireme Sirajeri mu byangabo habya mbere, Samwe Rutagira Amahane, Uteti Wacu Keke Klele, Dusengimana Dojene, n'abandi benshi cyane benshi barimo Junior Mbappe, barimo Makenzi, barimo Emmanuel Sugira. Ubutumwa bwanyu turaza kubusoma rwose, kandi uyu munsi muhumure dufite umwanya uhagije. Ndakwibutsa ko uretse ku 88.8, 99.3, ndetse 107.3 ushobora kudukurikirana ukoresheje TuneIn cyangwa se ubundi buryo burimo nko kwandika y@energy.rw. Aho waba uherereye hose ku isi, upfa kuba ufite internet ukabasha kumva iki kiganiro. Reka mbahe ikaze, njye urimo kumva nitwa Nkindi Patrick, ariko kandi ntabwo uyu munsi ndi ngenyine. Uyu munsi nifuje kuba naganira namwe, ariko kandi nkabazanira n'undi mutumirwa. Ni umutumirwa twifuje kuganira nawe, kubera ko uyu munsi dufite ingingo iraza kuba iremereye, bidusaba ko twese dutaha tuyisobanukiwe neza. Thank you.
bamaze kwitunganya rwose kugira ngo ikiganiro kitagucika reka ntumire bwana Nzabonimpa Theodore ngironeza bateza amatwi ni radio baragusuhuza barakoze cyane nanjye ndabasuhuza watangira twibwira ukanatubwira naho turutse murakoze cyane ku mazina nitwa Nzabonimpa Theodore nkaba ndi umuyobozi mukuru w'ikigo cyitwa Beyond the Gorillas Experience ni ikigo gikora ubukerarugendo bushingiye ku muco amateka umurage n'ibyanya bidakomye by'u Rwanda dukorera mu gihugu hose ibyo bikorwa bitandukanye murakoze murakoze cyane ati dukora ubukerarugendo bushingiye ku muco amateka dukora ubukerarugendo mu byanya bidakomye hose mu gihugu ntekereza ko nta hantu na hamwe batemerewe gukorera bigendanye n'ibyo bakora nkuko byumvise rero nyine nge nitwa Nkindi Patrick ndi kumwe na Nzabonimpa Theodore mukanya reka tuze tugaruka ku ngingo igira iti ubukerarugendo bushingiye ku muco butangiza ibidukikije ngo haye ikaze usanzwe ubukerarugendo mu Rwanda ni isoko rinini ryinjiza amadovize mu Rwanda kandi nkuko tugenda tubona imibare nibura buri mwaka biba biteganyijwe ko hashobora kwiyongeraho cyangwa se bikorwa nibura ku kigero kiyongereyeho 25% buri mwaka uru ni urwego rutanga umusanzu munini mu bikorwa by'igihugu kubera ko nk'imibare mishya iheruka igaragaza ko imibare y'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB igaragaza ko mu bikorwa by'ubukerarugendo hinjira asaga miliyoni 445 z'amadolari kandi nyuma yuko habayeho icyorezo cya COVID-19 ubukerarugendo bwakomeje kuzahuka kuri ubu ngubu bukaba buhagaze ku kigero cya 89.3%. Ariko kandi ntabwo ngiye gusobanura ubukerarugendo cyane kurusha uko naha umwanya umutumirwa kugira ngo tugaruke kuri ya ngingo yacu nagira ngo mbanze gusobanurire akamaro k'ubukerarugendo mu Rwanda icyo ubukerarugendo bugenda bumarira igihugu cyacu uburyo bugenda bukorwamo amafaranga yinjira n'ibindi ariko kandi ngana Nzabonimpa ubukerarugendo dufite mu Rwanda bugabanyije mu byiciro bitandukanye
harubukera rugendo bw'inyoni, harubukera rugendo bukorwa mu parke, harubukera rugendo bukorwa ku mazi, harubukera rugendo bukorwa mu hoteli. Sinzi niba wende ibyo ndi kuvuga ari byo. Mwadufasha gusobanukirwa wende itandukano riri hagati y'ubwo bukera rugendo bwose twe tumaze kuvuga kugira ngo tuze tugaruka ku ngingo neza. Urakoze cyane, wenda kamere kuri mukera rugendo uwariwe, wa muntu viwe akajya ahantu agiye gusura ibintu bitandukanye, akamara amasaha agera muri 28 agasubira aho yavuye cyangwa akanarara aho yagiye. Ubu ni bita mukerarugendo. Yego. Ibi babimugenza rero biri muri izo kategori wavuze z'ingenzi, harimo kujya kuruhuka mu mahoteli, harimo adventure tourism, kuzamuka imisozi, kunyonga igare, koga mu mazi, gukora ubwato, hari ubukerarugendo wakomojeho bushingiye ku nyoni, aviturism. Yego. Hari ubukerarugendo bwo gusura ibyanya bikomye, amaparikane y'u Rwanda, Birunga, Mukura, Gishwati, Nyungwe na Kagera. Hakaza ubundi bukerarugendo bwagutse bugari cyane bushingiye ku mibereho y'abanyarwanda, ibyo bita community based tourism. Yego. Harimo categories zitandukanye, hari umuco, hari amateka, hari umurage, hari ibyo byanya bidakomye. Niba u Rwanda ari igihugu, baragiranya ko ari igihugu cy'imisozi igihumbi. Yego. Ariko imisozi igihumbi wayisanga muri Gakenke honyine, ushobora kuyisanga Karongi cyangwa Rutsiro. Ni ikigereranyo. Yego. Iyo misozi yindi nayo no bukerarugendo mu byo beyond the grass kwita ngo ni local hills hiking. Utabasha Birunga, utabasha iminsi 10 ya Congo Nile Trail, urugendo rutangira Gisenyi kugera Kamembe, akaba ashobora kuzamuka niyo misozi, bwo no bukerarugendo. Hari gastronomic tourism, ibintu bijyanye n'imirire. Yego. Na ubwo no bukerarugendo. Imyambarire, imibyinire, ni ibintu bigari. Ubuhinzi, agrotourism, aho mutubona tureba uko ikawa ihingwa kugeza tuyinyweye mu buryo bwa gakondo, nabyo ni ubukerarugendo. Icyayi nuko ibireti byavamo ubwo bukerarugendo, nuko ngo hanze y'amaparike niho hari iyi nsanganyamatsiko y'ubukerarugendo bushingiye ku muco butangiriza ibidukikije. Amenyemo ubwoko bwinshi bw'ubukerarugendo ntarinzi, ntabwo narinzi ko n'ubuhinzi bushobora gukorwa mu bukerarugendo. Hanyuma rero reka tugaruke kuri iyi nsanganyamatsiko yacu, ubukerarugendo bushingiye ku muco. Mwebwe nko muri Beyond the Gorillas Experience mubasha kubikurikiranira hafi, ubu bukerarugendo bushingiye ku muco buba bukoze gute? Urakoze cyane. Ubukerarugendo bushingiye ku muco, wenda kugira byumvikane kurushaho, nuko ubushakashatsi twakoze mu myaka igera muri 13, ntabwo ari ubushakashatsi buri scientific ku rwego rwo hejuru, ndavuga twe tubikora buri munsi. Yego. Nuko ba mukerarugendo basura u Rwanda, ikibashimisha kurushaho ni umuco wacu, n'ibiwugize. Dufite umuco ukize cyane ku buryo usanga icyo bahurizaho ubwiza bw'u Rwanda ubumenya neza ari ukuri kumwe n'abanyarwanda. Yego. Ubwo bukerarugendo rero bukubiye mu bintu bitandukanye nk'uko nabikomojeho, hari imyambarire, hari uko tubyina cultural performance, hari imigenzo, hari miziririzo, hari umurage ufatika n'udafatika,
hari imitekere ko nabikomojeho gastronomic tourism cyo hari byo dukora twita ngo ni cooking class aho mukerarugendo ubona shimishwe no kwiga guteka ibiryo runaka indyo nyarwanda yego akarya kishima agasangira nabo bafatanyije gutegura hari ubukerarugendo bwo kusura umuryango runaka ibyo twita ngo ni walk in mu rugo mugasura urugo ruza kamaro k'ubukerarugendo ruzi indangagaciro z'umunyarwanda mukamara y'amasaha atatane muganira mureba munsi y'urugo bimeze gute uyu muryango iyo babyutse bajya he babyuka sangahe bataha gute baryiki biga gute bivuza gute ku buryo tuva nkaho hantu mu cyarugendo buza ati wow yego no kuvuga ngo ningeri nyinshi zishingiye ku muco harimo imyambarire mirire imibyinire imigenzo itandukanye niba ari ubwato ziko bujyana n'amasare za ndirimbo abagashya baririmba yego nibindi nibindi nibugari kereka n'ujye urasa kuri kimwe wenda kugira ngira uko bisobanura murakoze namwe reka tubashimire ariko biri gukomeza kuntera amatsiko none se muratubwiye mutehe ubukerarugendo ni bimwe mu bishimirwa n'abakerarugendo cyane cyane abaturutse imahanga mu bushakashatsi mwakoze niko muri mwabibonye hanyuma se wenda n'icyo bushakashatsi bugaragaza kubijyanye wenda n'abanyarwanda cyangwa se abantu muri gakondo mu Rwanda bitabira ubwo bukerarugendo ese bo baraboneka murakoze cyane nabanza nashimira abatwumva bari mu bukerarugendo mu cyane ku rwego rw'igihugu RDB campaign zabo za tembera Rwanda tumenye wacu ibintu nk'ibyo iyo campaign navuga ko yagenze neza pe abanyarwanda imibare iragenda yiyongera nabo basura ibyiza byabo yego biragoye ko ushobora kwamamaza ikintu utazi ukaba wasohotse igihugu uri mu gihugu runaka ugasanga wasuye Rwanda akurusha inteza amatsiko ziwanyu biba biteye isoni igishimishije rero nuko nko mu gihe cya COVID nibwo twakangutse dusanga ko ubukerarugendo tutakagombye kubuharira abanyamahanga iyo ugeze ku kiraro cy'inyambo muri Gicumbi usanga umubare munini ari uw'abanyarwanda baje kureba uko inyambo zororwa ese inyambo kuki inyambo kugira umuntu abone inyambo yuzuye byagendaga gute yego umuco ubukerarugendo bushingiye ku nka yego iyo ugiye inyanza mu rukari nuko ku gicumbi cy'umuco iyi misozi tuzamuka iyo urebye kuri social media ubonamo n'abanyarwanda no kwango navuga ngo ubukerarugendo bushingiye ku muco aho bugeze ku banyarwanda kubwumva ni heza ari impamvu natangiye nshimira inzego zibigira mu ruhare ngo tumenye ko ubukerarugendo bushingiye ku muco atari ubw'abanyamahanga kurusha twebwe ubwacu kubaza twabumenya bakaza basanga tubuzi tugira icyo tubigisha murakoze ndatekereza ko hari benshi barimo kudukurikirana hari ubutumwa turimo kubona buturutse mu bice bitandukanye by'igihugu abadukurikiye bari hirya no hino mu gihugu kuko twumvikana mu gihugu hose rwose twumvikana mu gihugu hose nta wishidikanyaho kubera ko yuri mu bice by'amajyaruguru y'u Rwanda ushyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri 88 n'ibice 8 waba utirimutse gato ugiye nk'umujyi wa Kigali cyangwa se tuvuge nimba utuye umujyi wa Kigali uri mu burasirazuba bw'u Rwanda cyangwa se mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'u Rwanda inyakiramajwi yawe urushinge rushyire kuri 93 hanyuma umuntu uri iburengerazuba urubavu rw'u Rwanda rwose n'uburengerazuba ndetse uburengerazuba wongeyeho n'igice cy'uburengerazuba bw'amajyepfo cyangwa se uburengerazuba bushyira amajyepfo mutwumva ku 107.3 bityo rwose u Rwanda rwose Energy Radio radio cyitegererezo irumvikana aho waba ugeze hose ikiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ntikizagucika witwaje ngo ngahano narindi ngo ntabwo ngo nabashaga ngo kubumva oya twumvikana mu gihugu hose nanone kandi ushobora kuba ufite nka telefone cyangwa se mudasobwa imbere yawe
uri kureba amakuru atandukanye, ariko kugira ngo ikiganiro nk'iki kigucike, andika y3@energy.rw cyangwa se kuresha TuneIn cyangwa se kuresha online radio box n'izindi applications zishobora kutuma wumva Energy Radio. Ikiganiro ni Nkerengagi, n'urusobe rw'inyabuzima. Turacyari kuganira ku kitwa ubukerarugendo bushingiye ku muco, hakazamo indi ngingo igira iti butangiza ibidukikije. Kuko intego y'iki kiganiro ni ukubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, ni ukubungabunga ibidukikije muri rusange, duha agaciro ibidukikije. Ibinyabuzima byabaho tutariho, ariko twe ntitwabaho bitariho. Karibu zindaza kubaha ijambo binyuze ku mirongo ya telefone yacu. Musanzwe muhamagaraho ni 0780832111 ndetse na 0772 7072 7290. Ahangaha rwose ushobora kuza kuduhamagara ukatubaza ibibazo, ukaduha ibitekerezo, ukaduha inyunganizi rwose nta kibazo, cyangwa ukaza kwandikaho ubutumwa. Ushobora no kunyura kuri page yacu ya Facebook, aho wandika Energy Radio 88.8 FM, iyo fana amazi kaba ari nyuguti nkuru. Kuri Instagram naho nuko, ndetse no kuri Twitter naho nuko rwose uradukurikirana. Mu kanya gato ndaza gufungura umurongo, ariko mbere yuko mfungura umurongo, reka mbaze Bwana Nzabonimpa Theodore, ni umuyobozi mu kigo gitanga serivisi z'ubukerarugendo bushingiye ku muco, bushingiye ku mateka. Muri iyi gahunda yo kubungabunga yo gukora ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka, mwatubwiye ko abantu baza, nibyo mufite imibare, ariko se ni iyihe mbogamizi wenda mujya mubasha guhuriramo nayo, cyangwa se n'izihe mbogamizi zimba zirenze zimwe mujya mubasha guhurira nazo, kugira ngo noneho tuza kumenya ngo duhuje ibi byose niki twakora kitari butume tutabangamira ibidukikije. Ni ikibazo cyiza cyane. Imbogamizi z'ingenzi ni zishingiye ku myumvire. Ubukerarugendo Beyond the Gorillas ikora birumvikana bwinshi ni hanze y'amaparike y'u Rwanda, ni muri community, ni hagati mu giturage, ni mu baturage, ni ahantu nyine hari ubwiza nyaburanga bushingiye ku muco n'umurage. Yego. Impamvu uvuga ngo ni imyumvire, nuko usanga tuva i Musanze tukajya nko gukereya guhanga ubukerarugendo Nyamasheke, Karongi se, Kamembe, ugasanga inteza amatsiko zishingiye ku muco. Umuntu zituriye ashobora kukubwira ko abona amafaranga y'ishuri bimugoye, ni urugero. Kandi mu isambu ye cyangwa se mu cyanya kidakomye baturiye, yahabyaza amadolari adateze, ari ahantu atuye agakorera hasanzwe akorera, ahubwo ibyo akora akabihuza n'ubukerarugendo bushingiye ku muco, community based tourism enterprise. Yego. Biramahire u Rwanda rurabishyigikiye, yewe n'amategeko abigenga uhera kwa gitifu w'akagari. Yego. Kugira gufashe utangire uwo mushinga wo kubyaza umusaruro umuco cyangwa se umurage uri hafi yawe. Ariko imyumvire yo kumva ko ubukerarugendo atari amaparike gusa, ubukerarugendo atari izi modoka za ba mukerarugendo gusa, ubukerarugendo atari aya mahoteli
akomeye cyangwa se nayoroheje ahubwo ubukera rugendo bushingiye ku muco nabwo ni ikindi gisata kirimo amafaranga cyahindura imibereho yacu nk'abanyarwanda ariko kumva uko babikora kumva ko nabwo ari gisata cy'ishoramari usanga bitekerezwa bitinze yego ikiyongeraho nuko usanga aho tugenda hari ibisigara by'amateka hari umurage ufatika n'udafatika usanga amateka umuco ugenda haraho wibagirana kubera kutabyitaho yego izo n'imbogamizi kuko amakuru wakagombye guhabwa ntabwo yabona bikagusaba gusoma ibitabo n'ibindi bikagusaba kwegera abasaza kandi n'urubyiruko rwakagombye kuba ruzi ayo umuco n'ayo mateka biraho hantu batuye byakagombye kubateza imbere bityo bakihangira umurimo hari ubutumwa bwaje kuri page yacu ya Facebook witwa Ambassadeur Mackenzie Rurindo ati mwiriwe nkuko bisanzwe n'umukunzi wanyu Mackenzie intumwa ya Rwanda ndabumvira hano Irurindo mu murenge wa Bushoki mu mudugudu wa Gitaba mu kagari ka Kayenzi imbere ya karere neza neza ati n'ukuri nta gushidikanya dukunda ibiganiro byiza mudahwema kutugezaho kandi turabakunda cyane muri abambere tubafite ku mutima urakoze cyane Mackenzie witwa Mahoro Bireme Siraje ari mu byangabo ati mwiriwe neza umusore wanje nkindi iriweneza bireme tikaza mu kiganiro inkera ingagi nusubirwa inyavuzima se ubukerogendo bukorwa gute bukorwa nabande arongera ati ubundi se buri muturage yemereye gusura ibidukikije cyangwa witwa tuyumvire Eric Patino ati mwiriwe neza Patrick Nkindi nk'ibisanzwe asuzwe n'umukunzi wanyu Patrick Patino ndabumvira hano burira kino ni mu mwiko twagwaye kaza mu kiganiro inkera ingagi nusubirwa inyavuzima kandi ndagushimiye ku kiganiro kiza watuzaniye kirekire ku bukerarugendo nuko ubukerarugendo budufitiye akamaro kanini cyane kuko bwongera ubukungu bw'igihugu kabisa umugoroba mwiza ku banyeshuri twigana Jessica Ruganda ari uteti wabo ari mu birwa ati dukunda ikiganiro nta kujya kure uwitwa Eric ari ku kitabi ati turi kumwe mu kiganiro cyiza kandi dukunda ikiganiro cyiza kandi dukunda te hanyuma saba abanyamahanga n'abanyarwanda bishyura amafaranga angana mu gihe bakoze ubukerarugendo ati murakoze turaza gusubizwa ngira ngo niba ntabanga ririmo cyane cyane ibanga ry'akazi witwa Olivier nisingiza tumwiriwe neza hano imuzo dukunda ikiganiro inkera y'ingagi n'usuherwe inyabuzima naho witwa Alexi ari ku kitabi ati mwiriwe neza turi kumwe inyamagabe turabakunda dukunda Energy Radio cyane cyane inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima dusuhuza abantu bari mu bice by'uburengerazuba bw'u Rwanda rwose mukomeje kutwereka ko mudukunda Mackenzie ati muze kutubwirira uruhare rw'umuturage ashobora kugira mu bukerarugendo bushingiye ku muco ubundi bukorwa gute uko bukorwaho ngira ngo wabyumvise ahubwo turaza kumenya umugani uruhare rw'umuturage muri ubu bukerarugendo bushingiye ku muco ruba ari uruhe bibutsa ko twamaze gufungura imirongo yacu ya telefone waza kuduhamagara kuri 0782 31 11 cyangwa se 0723 72 72 90 katubaza ibibazo wifuza kubaza umutumirwa nzabona Imateodore ibibazo byose mwumva mwifuza kubaza mufite uburenganzira bwo kubibaza muri iki kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima gereje uraza kuduhamagara abaduhamagara reka tugaruke kuri iyi ngingo bwana Theodore muri mu byo mukora iby'ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka kubijyanye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima
ruri aho mukorerwa ubukerarugendo byo mubitwara mute cyangwa se ubundi amategeko abigenga nayahe bikorwa bite kugira ngo noneho tumenye ikiza cy'ubu bukerarugendo n'icyo bumarira ibidukikije. Urakoze cyane. Ubukerarugendo bushingiye ku muco cyangwa se n'ubukerarugendo muri rusange nuko ikintu cya mbere gitekerezwaho n'ukubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, n'ukubungabunga ibidukikije byaho ukorera ubwo bukerarugendo. Yego. Hari ukuntu tubyoroshya tukabyita ngo ni ecotourism. Ni ubukerarugendo bwigisha uri kubukora. Ubwo ni nzabona Mateo Theodore na Beyond the Gorillas team cyangwa se nabandi babukora. Ubukerarugendo bwigisha uwishyuye ngo abuzemo. Yego. Ubwo ku muco urumva abayiga nyine umuco uko bimeze. Akaba ari ubukerarugendo bubungabunga aho bukorerwa. Kudataka jugunya imyanda cyane cyane nk'ibikoresho bya plastique wena. Yego. Hari kutajugunya imyanda iyari yose ahugiye, ibyo watwaye ubusabwa kubisubiza iyo wabivanye. Niba ibintu wihembye uko bipfunyitse, nta na kimwe uziko hari imyumvire ivuga ngo urugero nk'igishishwa cy'umuneke ngo nifumbire. Yego. Ntabwo wemerewe kugita ahuririye umuneke kuko ahujugunye hari ibidukikije bihari bitarya imineke. Bishobora no kuyihumurirwa bikarwara. Urumva aho dukorera bisabwa n'amategeko arumvikana akoze neza. Nta muntu ukora igikorwa cy'ubukerarugendo atabanje yagaragaza ko kitabangamiye urusobe rw'ibinyabuzima, kitabangamiye n'abahatuye kuko natwe turi mu bidukikije. Nuko ngo ni igikorwa kitagira ikindi kinyabuzima kibangamiye ahubwo bukerarugendo bukorerwa. Ahenshi muho mujya nkurikije tubihuje n'ibyo tugarukaho ku muco, hari nk'umuntu atuye mu burasirazuba arashaka gukora ubukerarugendo bushingiye ku muco, urugero w'ahantu h'ibyanya byegereye cyangwa se bikikije parike y'ibirunga y'Akagera. Ubwo niba ari burasirazuba arashaka kuza hano. Ah, okay. Arashaka kuza hano mu majyaruguru kugira ngo nyine arebe umuco wo mu majyaruguru, cyane cyane wenda nk'abantu begereye kino cyanya cya parike y'ibirunga. Afite umuco asize ahaturutse, afite na nuwo ajyanye. Hari gihe rero nko mu mico itandukanye y'ibihugu bitandukanye usanga bafite umuco kurira mu mashashi, kubakoresha uko biboneye. Mwebwe nubwo bwose muba muri mu kazi cyangwa se muri mu kubikora, ubusanzwe ni iki nka Beyond Gorillas Experience mukora ku buryo mwizeza Abanyarwanda ko abo bantu niyo udaturutse hanze y'igihugu, niyo udaturutse mu gihugu, ariko ugomba kubaha wa muco ugiye kureba. Ese niba ari umuco tuvuge bagiye kurya, indyo ziratandukanye, bigenda bite kugira ngo muze kumenya uburyo muri butwaremo iyo mico yombi, bikaza kurangira urusobe rw'ibinyabuzima rutahangirikiye? Murakoze cyane. Ubundi mbere yuko tugutwara kunteza amatsiko y'umuco cyangwa se y'amateka, tuguha incamake y'ibyemewe n'ibitemewe. Yego. Kubera tuba turi kumwe, aho ushaka guteshuka ngo ukore ibitemewe, tuba turi nawe. Kuko mu bukerarugendo umugide ni umuyobozi. Yego. Ayoboye uwo yazanye, ubu mufiteho ububasha bw'uko atagira icyo yangiriza kubera umuco we uko ukumeze. Ntabwo ari umuntu uje kwangiriza umuco wacu, ahubwo nuzanye uwe tukawuhuza n'uwacu ngo twiteze imbere, duteze imbere isi tutabangamiye rwa rusobe rw'ibinyabuzima. Urugero,
ahantu umuntu akorera ubukerarugendo. Yego. Itegeko ry'ubukerarugendo bushingiye ku muco, usabwa kuba ufite aho umuntu akarabira, n'urugero heza n'isabune yemewe. Aho hantu hagomba kuba hari aho umushyitsi yicara, hagomba kuba hari ahajugunya imyanda, hagomba kuba aho yikinga izuba. Ibyo byose ibyo nakwita ngo ni infrastructures, basic amenities z'uwo mukerarugendo, iby'ibanze mukerarugendo akeneye ngo ashimishwe n'ibimugenza, n'ubimuha bimuhe yishimye batabangamira urusobe rw'ibinyabuzima. Nabyo ubwabyo dusaba ko dukora ku buryo biba nabyo ubwabyo bijyanye n'urusobe rw'ibinyabuzima. Muri make tugerageza kwitwararika ku mico yabo twakira, tugamije kutabangamira urusobe rw'ibinyabuzima. Birumvikana. Tukomeza kubona roho gushimira abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye. Hari Irasubiza ari muri Gatonde mu karere ka Gakenye, n'abandi kandi bakomeza kugenda batwereka ko badukurikiye, barimo akana k'Imana Cecile ari mu Ryabazire nawe aradukurikiye. Jure Diallo Edweho yindi wiro neza n'umutwikwa n'amuso arakumva arakumva n'ibisanzwe no mukundi wanyu Makenzi. Yego Makenzi Ririndo. Ndabumvira hano mu karere ka Rundo murenge wa Bushoki imbere y'akarere ahantu bita mu Gitaho. Yego manje kubashimira ku kiganiro cyiza muri kutugezaho ko twigira mu byinshi bigiye bitandukanye kandi bitwubaka. Yego. Hari ikibazo namubajije ati umuturage agira uruhe ruhare ku bukerarugendo bushingiye ku muco. Yego rwose. Buriya araza kunsubiza, va ku murongo ahita nagusubiza gusubiza aka kanya rwose. Sawa, murakoze. Urakoze cyane Makenzi, urakoze cyane ku kibazo cyawe cyiza cy'uruhare rw'umuturage. Urw'ibanze ni uko abungabunga umuco, amateka, ibisigara by'amateka birahatuye. Kubibungabunga harimo kutabyangiriza, hari ukubwira abandi bantu ibihari bigahabwa agaciro, bityo bisura bakagira icyo basiga mu mufuka wa wa muturage. Ibyo bijyanye no kugira imico myiza yo kwakira ba mukerarugendo nk'uko tubivugwaho n'abanyamahanga. Yewe isuku aho bikorerwa, ibyo umuturage asabwa ni uwo mutima wo kwakira mukerarugendo, n'uwo kubungabunga ba mukerarugendo baje bamugana. Ndumva iby'ibanze ari ibyo nk'umuturage ahatuye yanababona batambutse, aho kugira agira ikindi akora kubasuhuza rwose murakaza neza mu Rwanda. Ndumva ayo magambo ahagije. Urakoze Makenzi. Ati murakaza neza mu Rwanda. Urwanda ni rumwe mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, rufite amahoteli atari make, ariko rufite n'uburyo rubyaza umusaruro abakerarugendo baturutse hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Nubwo ariko bimeze, turasanzwe tubizi ko imifuka ya cyangwa se ibikoresho bya plastike birabujijwe gushyirwa hirya no hino, birabujijwe kujugunywa hirya no hino, nubwo bitari byashyigera ku rwego rwiza ariko birabujijwe. Ese nk'umuntu avuze ati ngiye nishyuye amadolari yanjye, ntabwo kandi nshaka kunywa amazi y'i Rwanda, ndanywa amazi naturukanye iwacu, aho ngaho mu rwego rwo gusigasira cyangwa se kubungabunga ibinyabuzima biri iwacu hano mu Rwanda, mbere yuko usubiza reka maze nitabuye umuntu. Ene Dre Diallo. Alo. Alo. Oui.
Muryao. Komera cyane komera. Bimeze bite mushaho? Meze neza. Witwa nduherereye? Uravugana na Rwagitima Gashake. Yego. Mpamagaye kuri Energy Radio mbasuhuza ni Rwagitima Gashake sawa murakoze. Murakoze. Tinabisuhurizaga nandi mukubaze nti muri service mutanga mubitwara mute kugira ngo bitaza kurangira haba hari urusobe rw'inyabuzima rubangamiwe kibazo turi kwita abantu benshi ne dread hello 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 wi oui. Hello ndakumva neza witwa nduherereye ngo nikibon ni niyomo gisha Patrick hano mu Rusambo mu mudugudu wa Rusambo ni mu kahe karere hello wi oui, mu Rusambo ni mu kahe karere ntabwo arimo kutwumva ngira ngo mwaboneraho gusubiza bigenda bite muri Beyond Gorillas Experience kugira ngo mubashe kumanaginga abantu bafite imico itandukanye rimwe ishobora kuba yakwangiriza urusobe rw'ibinyabuzima rw'aho dutuye nari nabikomejeho ibisanzwe mu bukerarugendo bwacu nka Beyond the Gorillas Experience nta muntu wemerewe kugira icyo ari cyo cyose ajugunya muri natire aho tugenda mu nzira aho twicaye aho turuhukira kenshi niba mutubona iyo tudafite iyo pubere tubishyiramo tuba duhetse ibikapu yego ntabwo igikapu ushobora kugipakira ibyaba birimo byose ngo ureke guteganya ko ushobora gufata icupa akantu kavuye kuri biscuit kuri shokora tugerageza dutanga briefing dutanga incamake ko ibyo bintu bitemewe baba babibonye bakigera mu Rwanda kuko turi kimwe mu bihugu byigaragaje ku isi mu isuku atari Kigali gusa atari Musanze gusa n'ibiturage byacu bigera mu kavuga uti wow hari ibihugu tagereranya n'igiturage cyo amazina n'igiturage cyo mu Rwanda tugerageza kubikoraho kubibabwira ku kubashishikariza ko rwose bitemewe tutemera imyanda kugenda bajugunyanga cyangwa indi mico n'imyitwarire yabangamira urusobe rw'ibinyabuzima hanyuma tukigaruka ku muco ubukerarugendo bukorwa ku muco harimo gusura inzu ndangamurage yabe y'umwami cyangwa se ndangamurage zisanzwe ariko reka manze nitabona umuntu Energy Radio allo allo isagenda narindi mu kuvuga nti hari uburyo bwo gusura inzu ndangamurage zitandukanye hari inzu ndangamurage allo allo wi kabashimye iki kiganiro mu mwatugejejeho urakoze cyane witwa nduherere hehe Habimana Jean Pierre mu mudugudu wa Ntamiziro ahagana mu kahe karere ka Musanze umurenge n'Inyange Nyange yego turabashimiye kabisa iki kiganiro kiratwubaka urakoze cyane murakoze cyane dusuza abantu bo muri Nyange nende kuvuga nti harimo gusura umuco mu nzu ndangamurage yaba ya cyami n'inzu ndangamurage zisanzwe ese niki abashyitsi baba biteze iyo bagiye gusura nkaho ngaho n'inzu ntabwo ari mu mashyamba niki baba biteze cyangwa se baba basabwa gute iyo protocol ikorwa ite kugira ngo ubukerarugendo bukorwe neza nubwo bwose aho ngaho nta bidukikije twavuga ngo ni ibinyabuzima byihariye bihari uretse kuba hari iyo nzu iranga amateka gusa ashobora kuba hari inka ashobora kuba hari abandi bantu bahatuye cyangwa se bahagenda ariko byihariye niki umuntu ugiye nko mu nzu ndangamurage aba agiye gukora mu bijyanye n'ubukerarugendo murakoze cyane tugira inzu ndangamurage zigera mu munane buri yose uyijyamo umukerarugendo ayijyamo kubera icyo ashaka kwiga yego niba zose ziratandukanye ujya Karongi ni bijyanye n'urusobe rw'ibinyabuzima niyo teme nkuru yego ugiye Inyanza ni King's Palace umwami aho yaratuye Mutara wa gatatu Rudahigwa byagenze gute hari ryari twamwigiraho iki hari inka z'inyambo hari torero ribyina hari
indimize yo kwigira kw'abanyarwanda no kwa ngo buri nzu ndangamurage ibifite teme yihariye ibifite insanganyamatsiko yihariye ujya icyaba yiteze n'iki yo nzu ihatse niba ari campaign against genocide ni bande babohoye uru Rwanda ryari babikoze gute nuko ngo ikijyanye mukera rugendo n'icyaba yiteze byaza ku rusobe rw'ibinyabuzima birumvikana nta hantu utasanga urusobe rw'ibinyabuzima ni kwa kwitwararika ku mategeko n'amabwiriza yahagiye aha ntufotore aha ntushyiremo flash imyanda ijya hariya ubwiherero buraha ibyo bijugunwa ni hariya nukenera kwicara ntiwicare wenda mu byatsi biri kubungabunga aho ngo wenda ni imiti gakondo hari ahabugenewe hari bench ibyo byose birakurikizwa kuri buri nzu ndangamuco naho unyurujyayo ibyo bitumye nibaza ikindi kibazo mu bijyanye n'umuco hashobora nkuko twavuze tugitangira ushobora kujya gusura umuco ahantu runaka ariko kifuza ibiribwa byaho kifuza gusura ibijyanye n'ibiribwa muri kwa gutunganya ibiribwa kwa kubitegura ese ko mu Rwanda umuco wacu atari gutekera kuri gaz aho ntimwaba mutekesha inkwi cyangwa se nimba ari nako bigenda kugira ngo noneho urusobe rw'ibinyabuzima bashobore cyangwa se bidukikije bikomeze kubungwabungwa nka Beyond the Gorillas experience mwitwara mute kuri iyo ngingo urakoze cyane wigeze kubikomozaho ku Rwanda turi mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere yego ntabwo twabwira mukerarugendo ko ijana ku ijana ibyo turi butekemo ibyo turi burireho inkwi turi bukoreshe byose bijyanye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ntitwakagombye kuba dukoresha inkwi twese nk'abanyarwanda ariko ntibyashoboka ubu muri iki gihe iyi saha tuganira gaze ntiyabiyabona umunyarwanda wese nyiramugengeri sinzi niba iyo bacukura hano za Bugarama za Rusizi yadukwira twese sinza handi ba cyana rumwe ni kampeyini wagize umugisha kwabyumva ko kasabwa kubikora twikitureba no kwango nubwo ibi biri gukorwa niba turi gucanisha inkwi ni tema kimwe utere bitatu cyangwa bibiri nabwo ibyo biti bibe biri indigenous bibe ari gakondo bye kuba ari ibiti utera bikangiriza urundi rusobe rw'ibinyabuzima urakoze cyane nubwo dutetse ku makara hari yo programu ya forest restoration nubwo dutetse kuri gaze hari ubwo tuganisha kuri sora kuko na gaze ijana ku ijana ntabwo hari ibyo hari urusobe rw'ibinyabuzima ruhangikira nubwo ngo nayo makuru dutanga nubwo ngo mu muco ikintu dutanga nka teme n'urwanda rwa kera n'urwubu nuko turi kurubona dushingiye ku miyoborere myiza ushobora kubwira umukiriya uti mu myaka itanu aha hazaba hameze gutya kandi koko bikanakorwa mbere kubera politike nziza ya leta mu nzego izo arizo zose by'iterambere ry'u Rwanda murakoze turi kugenda tugana ku musozo ndi kubona dusigaranye iminota mikeya rwose pe ndi kubibona ko muri gukomeza gutanga ibitekerezo haba ku mbuga nkoranyambaga hari n'abanyura kuri telefone ariko reka ni amahirwe uyu nguyu mbere ko ngaruka nsoza Energy Radio allo oui Energy Radio allo oui ndakumva neza witwa nduherereye rere mu murenge wa Musange mu mudugudu wa Rusambo yego umutubyirira azatubyira yego azadusobanurire kuri inkende isohokaga mu ishyamba inkima kuri inkima isohokaga mu ishyamba bavugaga ngo kuri hari igihe ivuye nk'ahandi nko mu birayi igasanga imeze nk'iyahase yego azatubwira ukuntu ihataga cyangwa ukuntu baravuga ko hari n'igihe nabitse azatubwira ukuntu bigenza azadusobanura cyangwa no kupfutsa n'intuza n'inturo muzadusobanuriraho kubera ko ikiganiro kiri kugana ku musozo rwose tuzongera tumutumire
umubwire umuhanda mwiza ndasuhuza Claude mu rukora. Sahora koze cyane. Ari wanyuze mu gikari anyandikira ubutumwa kuri bwite yanjye arambaza ati se nkindi ati mwatubwira ati mutubarize ese nk'umuntu ushaka kumenya byinshi kubijyanye n'ubukerarugendo ubyumvise bwa mbere we abyumvise bwa mbere ati n'ubwa mbere numvise ubukerarugendo bushingiye ku muco kandi numva nifuza kuba nabyiga cyangwa se nabikora ati aba bantu twahura duti. Arakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Niba ari muri Kamembe Rusizi, dufite ibiro muri Kivu Marina B yahadusanga, dufite ibiro muri Gakenke, Musanze mu mujyi, mu Kinigi, i Kigali, i Nyanza mu Rukari. Ibi aharenzaho yahamagara kuri 0788 4 9 5 6 4 0788 4 9 5 6 4 Yewe tunatanga amahugurwa y'ubukerarugendo. Waba warabyize, waba utarabyize, waba ushaka kubyiga ngo tuguhe insemburamatsiko. Ibyo turabikora kandi ntiduhenda. Tumaze kugera ku isamo yazirenzeho iminota 56, bivuze ko turi dusigaranye iminota itagera kuri 3. Reka tugana ku musozo, dushimire umushyitsi yitwa Nzabonimpa Theodore, ni umuyobozi w'ikigo gitanga serivisi z'ubukerarugendo ariko bushingiye ku muco n'amateka kandi butangiza ibidukikije. Ni ikigo cyitwa Beyond the Gorillas Experience, akubwiye ko kishobora kuboneka hafi ya hose mu gihugu, mu mujyi wa Musanze, mu Kinigi, muri Gakenke, mu Kigali, Kamembe, rwose na za Rusizi barahagera. Ushobora no kujya ku mbuga nkoranyambaga zabo, ngira ngo bose mukunda kuzikoresha se. Yego, Twitter, Instagram, Facebook na website bose barababona. Hanyuma tugana ku musozo, ni mu munota umwe, niki wavuga kuri uru bukerarugendo mu buryo bukorwamo, cyangwa se niki wavuga kubijyanye no kubungabunga ibidukikije ariko binyuze muri uru bukerarugendo? Murakoze cyane. Reka nihute nsubiza umuntu wa Kitabi wabajije ngo ese abanyamahanga n'abanyarwanda bishyura kimwe? Yego, mu maparike ntabwo bishyura kimwe, abanyarwanda bishyura make ashoboka. Aho nko kuzamuka bisoke, ku munyamahanga yishyura 80,000 mu gihe umunyarwanda yishyura 5,000. Urwo ni urugero ntanze. Ibiciro rwose biratandukanye, abanyarwanda bahabwa amahirwe akomeye cyane mu maparike. Uwitwa Makenzi ati uruhare mu bukerarugendo icyo nagishubije, bukorwa gute? Natanze nimero uyu wakibajije. Ese buri munyarwanda yemerewe gusura? 100%, arabyemerewe, aranabishishikarizwa kugira ajya avuga ubwiza bw'u Rwanda, avuga ibyo yabonye yigereyeho. Noneho muri wa munota umwe nakubwo ni mu masegonda, nuko nshishikariza abanyarwanda baduteze amatwi aho bari hose ko ubukerarugendo badakomeza kububonera mu modoka z'ubukerarugendo, mu mahoteli, mu maparike, mu kubwiga mu ishuri. Ibyo byose ni byiza, mbanje nuko n'umuco wacu, amateka yacu, umurage ufatika n'udafatika, ibyanya bidakomye, aho umunyarwanda hose atuye ashobora kubyaza umusaruro mu bukerarugendo nta kiguzi bimutwaye kirenze kubyumva, kirenze kubungabunga ibidukikije, kirenze kubungabunga ayo mateka n'umuco, kirenze kwamamaza icyo atunze ahatuye, bityo amadovize akamusanga ahatuye. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Nzabonimpa Theodore. Ngira ngo ubutaha tuzongera tubatumire, kuko duhari dufite ingingo nziza kandi bigaragara ko abantu benshi bagifite amatsiko. Nangire kambasezero kubera ko mukanya n'umwanya w'ibindi biganiro bikurikiraho. Ikiganiro cyitwa Inkera y'Ingagi n'Urusobe rw'Ibinyabuzima. Reka tuzongere kubonana kuwa kane utaha. Nitwa Nkindi Patrick. Inkera y'Ingagi.